Abantu bake. Intambara hirya no hino, ibintu birimo biregerana, turangaye. Sawa, abantu bake. Oya mada, oya, ntabwo bishoboka. Mudugudu naza dukemure ikibazo. Naza gikemure, naza gikemure, naza gikemure. Mumeze bite? Oya, mugore aranze, oya rwose. Ese gwe habaye iki ko? Oya, mama. Ko murumva muri Mutwara umva rwose, njyewe nawe naguhamagaye. Eh. Aba bantu njye banyobeye, ikibazo cyabo cyananiye pe. Ntabwo kugeza n'ubu ntabwo nzi ikibazo bafitanye. Nawe nawe njyewe ibibazo by'aba bantu byanyobeye. Njye ubu ngubu ngeze hano mbona bari gushwana, byanyobeye, sinzi ikibazo bafitanye. Bakubwiye? Oya, ikibazo cyanjye nakigejeje kuri mutwara sibo, urumva? Nanjye nari nakimugejejeho, nari nakimugejejeho. Mada, wakimugejeje. Mwebwe mushaka mbakemurire ikibazo cyanyu gute? Wanjye mudugu, maze iminsi 3 nasinziye kubera uyu mugore uyu Iminsi nguyu. 3 wasinzira utasirara mu gasozi? Ah, mada, kuki wigize ingare? Negeze gare wese wazabaye inganzo. Kandi mada, nzagukuramo amatirisi. Ubwirwa n'iki ko nyifite? Uri muganga? Mudugu. Mushaka mbakemurire ikibazo Yewe. cyanyu Muduhe gute? gatanya, muduhe gatanya, muduhereze gatanya. Sinshaka Rebera umugabo rwa urara mu gasozi. Rebera rwa rugo. Mudugu, wabonye heho umugore wambara ikabutura? Kabutura. Mbwira. Wabonye hehe umugabo utagura igitenge? Mada, nta gitenge nakubwiye. Kiri he? Ndacyambaye. Mada. Kiri hehe? Mwarangiza ngo Jya mudugu, kambwira, uyu mugore asigarana imihini impande y'igitanda, urumva? Imihini? Imihini nyine. Ntayirarana, ngomba guterwa niteguye we. Mada, witeguye kunyica? Niteguye kuzanyica nkakubanza. Oya rwose mudugu. Rero mbabwire, mwumve mbabwire, njyewe ikibazo cyanyu ndumva kigoye, kirimo amahane, namwe ubwanyu ntimwumvikana. Nimuze twicara harangiye. Oya, nyiziye inkuba y'umugore rwose, ngira amahoro njye. Nanjye mugize ibisasu ry'umugabo. Oya. Umva. Mudugu, twicare bamuhoze. hariya bakemurire ikibazo. Chéri, twarwana mu nama. Chéri wawe ninde? Chéri wawe ninde? Abachéri wawe aho bari urahazi? Oya. Ntabwo nkiri chéri wawe. Baduhe Umwana umwe agatanya, dufitanye. baduhe agatanya, Dutandukane. Mutwara sibo byaramunaniye kubikemura, mudugudu bikemure. Jewe maze iminsi 3 Nawe nasinzira. nabi nibimunanira. Kubera iyi nkuba y'umugore. Nzabikemura. Inkuba y'umugore ni amazi. Mada, sawa. None se uwo mwana wese ari hehe muri kuvuga? Uwo mwana arahari nawe, ibibazo bye azabikuzanira babikemura. None se uwo mwana nawe iki kibazo arakizi? Atakizi se ntabwo aba bireba ibyo asa nkorera. Iyo ndaranye imiheni se wiyese. Mada, yabwiye n'umwana ngo azanyice ngaho. Azakwice nawe ubwo yabyibwira arebye ukuntu umeze. Nta mbaraga zo Cyarakunaniye, ceceka, gikemure cyane nawe. Mutwara sibo Nikikunaniye nawe. gikemure. Mutwara sibo, njyewe ikibazo cyawe. Murekure, urabona afite ubwenge bwo gukemura ibibazo byawe. Sigaye aryamana nawe. Mureke amahane. Mudugu, ibi bintu urabona uzabishobora ko? Biragoye, ariko aba bantu njyewe Uyu munsi ni njye nawe. tugomba Mugire kubikemura. vuba, nibibananira tubyikemurire. Mudugu, reka ngusigire ibibazo by'aba bantu, ngenda mbona ntabishobora. Reka, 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 reka. Izi nkuba ntabwo ntabwo. Wowe uri uwo guhunga gusa, ikibazo cyacu cyarakunaniye nawe. Mutwara sibo, unsiganye n'aba basazi. Umusazi ninde wa? Umusazi ninde wa? Mwareka nkabakemurira ibibazo byanyu. Ndabona ibi bintu njya bigiye kuzamo na polisi. Ntiyashaka nkazemo na kwandagari akomeze ntese wigira. Polisi niwe bari bujyana. Ndabona ibi bintu bigiye kuzamo Ntabwo polisi. bakujyana. Ushaka kuza mu rugo? Barakusangayo. Mudugudu se sinamukubita? Mutuze mbakemurire ikibazo cyanyu, Genda, cyangwa niba se bizamo na byakunaniye. polisi. Ariko ubundi wa mugore we, ubu ubona uyu mugabo wawe yari kuza gushobora? Amaze iki se? Kuki yagiye kwishyiraho Ngo umusazi? nayanjye, mudugu, ngo nayanjye. Namusanze iwabo. Ikigaragara cyo unaniye umugabo nawe. Nzajya kugaruza intwaro zanjye natanze. Iheno? Intwaro zanjye. Imbuzi, ihene wakoye ntabwo bayibaze ukagenda uyiriyeho. Hiriyeho si njye wari wayizanye. None se nyine uzayigaruza ute? Ihene. Hanyuma se ukumva yuko njyewe nari kuguka inka? Uyikuye he? Ubundi inka nari kuyika umuntu w'umusazi? Wari wambonye rero, tuza duhangane. Ako mata. Impamvu utayinyweye kuko nari umusazi. Mudugudu, wari kuvuga ngo ntabwo umugabo yari kunshobora. Urabona uyu mugabo washobotse? Nashoboka se? Ushobotse ute? Nashoboka. Ushobotse he? Mwese muri kimwe. Ndamurusha. Mada, ntabwo mukemura ibibazo byawe byo mu gitanda. Cyangwa gitari ni nacyo cyari kinzanye aha ngaha. Ariko mudugu, umuntu wakemura ibibazo byo mu gitanda agira umushinga nk'uwo mfite uwo amasegonda 2, uretse n'amasegonda amatsiyari siyo arayaba. Mudugu, bimukemurire. Nta nubwo rero twaje gukemura ibibazo byaha, akantu k'amasegonda, amasiyerisi, mada, ntabwo kari sawa. Si wowe ubizanye. Reka mbabwire, reka mbabwire, ibyo bibazo byanyu. Ndabona tutari bubikemure hamwe, ntabwo tubikemurira hamwe. Aho ni mudugudu kwa ruswa. Nawe Nta uri ubundi gusakuza ubwanwa gusa, nta kindi ushoboye. Umva, wakemura ibibazo urabona byacu muri tukagenda. Ariko nawe uri uwo gusokoza ubwanwa gusa, ubu ibibazo byacu byakunaniye, urutwa na mutwara sibo. Mutwara sibo nuko mufite icyo mupanga. Dufite Mubabeshye. icyo dupanga. Mudugudu wumvishe icyo apanga na mutwara Ibibazo sibo. byanyu ntabwo mbikemurira hano wa mugore we. Urabikemurira he? Kuri ingare Mu gitanda? nawe tugende, ndabikemurira ahandi hatari aha. Urabikemurira he? Mudugudu, usigaye uryamana n'umugore wanjye. Nyakubahwa. Ndababonye sha, ndaje murambona. Mbega famille, uzi igihe nabashakiye bageze aha ngaho gute? Bageze aha ngaho gute? Cya kigeragezo nacyo kiraje uwo buturutse. Mama, mbwaye ngo iki koko? Kuko ababyeyi b'iki gihe musigaye mushira isoni. Aha narumiwe. Tuzanye hano ugiye kubikemura. Iyo ikibazo cyanyu kugenda gikemura. Gikemure nyine. Ariko hano mwayemesheje inama kuko mvuga simunyu. Ufite ikihe kibazo se kandi wowe? Kandi si uyu mwana noneho, kandi nawe avuye kandi nyina. Nka nyina nyine. Tutavuga. Umwana ndaguha Umwana bene si wowe, bwewe n'iki ko ari uwawe? wanjye. Ni uwanjye, ni uwanjye. Ni uwawe, ariko we. Uyu mwana ni mwe mumwigishe imico yanyu. Imico Nawe yawe. wasanga afite ibibazo nk'ibyanyu. Umudugudu, nanjye ngo muri ikibazo cyanjye, ariko ndi kubona utari ku murongo. Kandi se wa mwana wowe ufite ikihe kibazo noneho? Nanjye ngo nkemure ikibazo cy'aba babyeyi. Aba babyeyi ni ikihe kibazo mufitanye? Njye ikibazo cyanjye uragikemura cyangwa ntacyo ukemura? None uyu mwana yabaye iki da? Kandi uyu mwana yinganye, uyu mwana ndabona Ntangana yarahindutse. na se. Ahubwo se Madange namutoje iyi mico. Ahubwo None ninde wayimutoje? Amaraso ni ayawe. Wa mugabo, ndakwiyana, ndagiye, mwampereye munsakuriza, ntuzongere kunsakuriza umunsi umwe. Akumiro n'ikorosi rya Rwamara, none ibi bintu ndabigenza ute? Kandi ni nyoko, ni nyoko. Hano nawe ko mbona ari Kunsakuriza impaka. ni wewe. Umuyobozi bike. Nawe ntukabwire siko nabi, menya ko yakubyaye. Mbese Numva si ntacyo wowe, atumariye. si wowe. Yabyaye se ni wowe wamutenda kujya uvuga ngo yarambya. Wa mudamu, nzakwirukana mu nzu yanjye kuza unesha umutwe, uri kunyumva neza? Cyangwa nzakurase mu nzu yanjye mujyane Wagabanya kuri amagambo. polisi. Nyagabanya se ni wambajije. Mudugudu, ukemura ibi bibazo, njyewe ntabwo ndi Ndabona uyu ntabwo muryango ndimo wanyu mufite satani. Ntabwo ndimo. Cyane ahubwo mana ni Atari wowe se? Ndabona uyu Atari muryango wese bari kubivuga kugira ngo Mwana, kurikiza imico ya bibamarire. nyina. Waje kuvuga ibibazo byawe, vuga ibibazo byawe unkuremo. Muyobozi, wabibonye? Nzaza Wabibonye? mwubahuka winsakuriza. Yego mwana, mubwire, mubwire, nyoko yarananiye, yarananiye. N'ubundi nashatse kwa siko mbizi ko bagira nyabingi, rega nta kintu. Nawe urayijyanye bingi. Madazi, Ibibazo nyabingi ukunda zakugiyemo. Zitanjyamo si wowe nabyaye, ntubare. Yakugiye amasa wewe uri kwasha papa wanjye, uri kurindagira mubi. Nuko mubwirire. Ndabona ikibazo gihari akiri kuri.